Akarimo mbese uragiye nta n'igishyika, ugasiga iwawe rukinga abanenga intaho yawe ni barumani, ngo umugabo ni uwo ntubaze. Ubu ugata igicuku kiniki, ugahera ukikura mu gacumi kagucumi gukura mu bagabo. Umugore wawe ni magorwa, buri uko utashye urahondagura. Ndumva ndambiwe kubyumva rwose, ndumva nkumbuye inkuru nziza. Umugabo uhunga ibiyobyabwenge, akavugwa neza, akagira ubwenge, nkamwita umutware akanyizihira. Dore iyo ndwara yageze hose, uru rubyiruko rubitozwe, rubitore, runabirate, runabiratire na rubanda. Ariko ye, harya ngo ubonye ishyano ari umwe rumirwa ashima inkingi? Reka reka, ndabivuze byose sinkina, simvugira mivumbi kuzamuvumba mubuze mu nshuti. Nta gihombo, nta gihombo, hombo homboka c'est tout, ça suffit, ça dépend, rien du tout. Inkuru nazanye zuzuye amaganya, amagara ntaguranwa amagara, ngo ukuri kwinshi nako si kwiza. N'ubundi ntagahora gahanze, jya hanze nawe ntiwishira n'uwakubyaye rumiwe. Ubwo nyamukobwa nsohoka iwacu njya ku muhanda kugura umunyu. Umusore twakubitanye amaso asaba isize bishyira cyo rwose tinze ati nkagusura intwari, nanjye narashimye ingese udakunda ibya vision. Ubwo mva hasi ndanasizoye, nteguza iwacu barabishima, gusa nkatinya imbuga akoresha. Yego ni mwiza, si ugushyenga, imbavu 8 zo ni ndende, ubukombe, ibigango n'urudasumbwa, akagira amenyo yera, agaseka neza cyane, ishinya n'umukara byo ntubaze. Inkuru yanjye ndacyayibara. Umusore yinjiye mu muryango asuhuza bose, aramperuka nibwo yamobeye biratinda, gusa umusaza agumya amureba ati: "Musaza, salama neza." Ati: "Baby yanyu ni n'icyuki, nzabacanga muri akabyeri maze ababyeyi muhe umugisha." Ubwo umusaza arumiwe, arumajya uhafunga ijambo. Umusore agira ngo asezera ku babyeyi, ahagurutse yunamye, ikitabi ubwo riragwa. Mu gihe yunamye kuri tora ikibiriti, ubwo kiragwa, maze umusaza ava mu rushyi ati: "Kabura icyo agombera umwana wanjye si ikirungo." Ubwo umusore ajugunya hirya, hasi, hejuru, uruboza gica. Abayobozi baza bahura, ubwo umusaza aturufuza, umusore yambikwa aca amapingu ntisingirongoye karabaye. Ibiyobyabwenge, ibiyobyabwenge ng'intandaro ya byose hose. Burya ujya umubona atembera imitsi itemamo amayoga, ibitugu byuzuyemo imyotsi. Ibiyobyabwenge biri ukwinshi: urumogi, za mugo na shisha, hari kanyanga na kokayine, igira umuturanyi marijuwana. Erega ndabizi nta mpuhwe. Reka gakunga urubyiruko, ukora uko ushoboye urema ahazaza, inzara nizo uzayitsinde. Umusore w'umupfiratana imfizi ya se, va mu by'akarande ngo ndi nka data. Abari namwe mukunda utubari, bizababyarira amarira, amaraha azabagire karande. Stop, stop drugs. Rubyiruko mwigize ibisare, mukunje isura, mu basaza ibiharamagara n'ibirumbo, intaho yanyu ni gereza. Mukora neza abayobozi, ibi mishimye nzasubira. Umuhoza usingiza bidasumbwa, Solange asangiza abamusanze, umuziranzika nkaba umuhuza, nkaba umwe ari umunyarwandakazi. Nduwizihiwe n'ibihunda, abari n'abategarugori bose bambonye batega amaboko bati ngo nyiri imiringaje bose barampanira. Erega ndavuge mu mpinga y'Igisaka, abashakamba bikiranyaga ibihugu bose baracutse, inyama zirahindukira zonse zazo zitikoma akaboko. Ndi umuhoza, ndi umunyurarembo, si ndi umunyuracyanzu. Murakagira Imana.